Ahubwo biratangiye. Buriya hari ikintu ushaka ko njye nawe dupanga. Iki? Njyewe Kajyasi nshaka ko tumugambanira, tukazamufata, tukamuzirika. Ahubwo iyo dore niyo nashaka ko dukora. Waba ikigoryi mu mutwe, ubu nibwo uzanye igitekerezo Ngo kizima. naba igiki? Igicucu. Igicucu ni wowe. Ejo twabwiye ngo fata inkoni ukabyanga, tukakuzitagura, ariko naguhaye nyoko. Ntarbi, nanjye nzaguha mushiki wawe. Indi. Mushiki wawe. Wowe. Oya. Oya, uhetse. Ahubwo reka nkubwire, biratangiye. Mpamvu nanjye nkubwira ikintu kimwe: uzongera gushyira amanuze yanuze hasi, nzakwereka. Njyewe Karyasi ndashaka yuko tumutega agatego. Karyasi ndabizi aragwamo. Karyasi suzi ko akunda kwicara agira ku kigero, kandi gakunda no gusinzira. Ndabizi ko ntabwo andusha ibitotsi. Undi yarankubise nasinziriye. Kari kakwishe ako man, urabizi iki gitekerezo turagitekerezaho mbyutse. Uryamane inkoni. Ahubwo wowe uyiryamane ku buryo ntari bubyuke mbere nkasanga ntawe ufite, nkagutimbura. Shawe, biratangiye kutandusha ibitotsi. Sawa. Ariko nabi. Ariko hari ntashonje. Nyakubahwa Paul Kagame, abayobozi mwese muri kumwe, banyita Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwe. We Kado, Kadogo ninde kumanyo? None urabona ari nde wundi mwicaranye wagihona? Nakusha Kadogo, uranze njyewe. Yo, njyewe uranze. Hanyuma ndakuzi, witwara Nitwara ki? None ni gute twambwa ngo ngende Kadogo? Ubona ubyutse usanze usanjije ubugoryi bwa hano ku muhanda, urumva nta soni ufite? Kuba nicara ngabyo birakureba? Ntabwo bindeba nyine, niyo mpamvu ndi kubikubaza ngo bindebe. Nyine nubimbaza bigende bite? Mbimenye nyine impamvu ubyuka utumbaye, utumbaritse umuzuto aha ngaha ku muhanda. Ubwire Kagasi ndakwiyamye. Nyine kunyiyama no kumbwira ibyo ngo ushakira ni ibintu bibiri bitandukanye. Umusa nkaho urancaca icyo nanjye napanga Icyo ikintu. ni icyo ngo hanyuma urabona ngiye twapanga iki se nyine? Ako nkoze kajya. Ubu aka kanya upfuranutse ko Wowe gihe wapfiriye kutarantuka. Njyewe baranzi ndi Dubai. Shefu w'ibigori. Oya, umva kandi kajya. Dore iki nicyo tuzapfa kandi. Tuzagipfa kubera ko ibyo ngiye kukubaza nutabikora ndagutera iki. Ariko hari ntashonje. Hako se nkubaza. None ngaha tugukuye mu cyaro tukakuzana tukakurangira akazi hano mu mujyi, ariko twagafashe mbere ugiye kutuzamuka. Hanyuma wagafashe byari akazi uvuga wafashe ni ukubyuka uwicaye ku muhanda ushaka uwo wibare. Ukagera muri tutoka nawe. Ariko aka kagoryi kajya katega amatwi kakumva imikino. Ariko kasamye kakajya kaziba ahangaha umuntu w'umugabo wishe akakabwira. Rati ndagutera iki. Kandi mba nkubwire Kajya Ibyo ugiye kumbwira ni uko ubizi neza ko utamenyeye. Aseka nkubaza ubundi waza mu cyanga. Ikintu nshaka kuza kukubaza ni uko utari kubanza ngo tuzure urutwe rwawe rumeze nk'urw'Imana y'impyisi, wumva icyo nshaka kukubwira. Ako reka nkubaze, ubu umuntu abyuka yifite amahoro, agasamye nk'aka kaza kamujugunya. Ubundi nanjye reka nkubaze. Umbaze iki? Gute urugingo rumwe rw'umubiri wawe ruba rumeze nk'ikizuru cya gari ya moshi n'uru ruzuru rwawe? Nanjye ndakubaza, ngaho reba nawe akaboko kakanga nk'umutsi w'inyoni. None nongere mu wacukuwe n'imiri wamuhirindira. Agasigamo kagucamo kabiri wamutembewe. Gatinde mu nzu iwanyu wacishije ibisansi wamuhinira. Bakajya mu cyobo. Maze agatoki mu kabuga. Ariko ubundi reka manze nkubaze, ni igice cya ni ikihe kintu waba ugituma ubona ngenda n'inkoni? Ko wasaze. Asa rwasenya amadari kicwa n'uburo wa nyarutwe. Garuka hano. Ako icyo nkubaza ni iki ngiki: wasanga ahangaha no kunuka wanjegeraho. Umva rakimanire, ibintu byo gutungana tubireke n'ubwo uri ikigo. Nta kigo kikurenze. Ok, reka tubyirere kuko ukomeje kunsomboruza ntabwo nahita nkubwira ko ufite urutwe rumeze nk'urw'Imana y'impyisi. Uvuze ngo ukikarya. Ufite urutwe rumeze nka bafure y'imisi. Nanjye ntabwo nakubwira ko ufite umunwa umeze nk'uw'umununi. Nanjye ntabwo nakubwira ko ufite forome nk'ikibuto cy'umwembe. Nanjye ntabwo nakubwira yuko ufite agatwe wagira ngo ni imfuniko za murenga. Nanjye ntabwo nakubwira ko ufite agahanga gapfungoshe wagira ngo ni akagongo k'akanyamazi. Nanjye ntabwo nakubwira yuko ufite amano wagira ngo ni inzara z'ikiyoni. Nanjye ntabwo nakubwira ko ufite igitsitsino kimeze nk'ikibwate cy'ingagi. Ariko hari ntashonje.